Mwazabuze amakariso y'ururimi kweri. Ni ukuri, Mana yanjye. Niyo mpamvu rero iyi channel twayishizeho kugira ngo tujye tuganira namwe mwese. Ntabwo ari abagore gusa, ni mwese. Wowe uri kureba, wowe uzajya udukurikirana, twaje kugira ngo nawe ibyakuyobeye. Yego, abantu bakora amakosa pe. Cyane. Twese ntabwo turi perfect, ariko aho ubona nawe utangiye gukabya, kuko abantu muba mubizi ko muri gukora amakosa, cyane. Ni ukuri mujye mwihagararaho pe. Erega hari n'abagabo babaye injajwa, ibyo nabyo ujye ubimenya. Ibyo nabyo tuzabigarukaho. Abo Uyu munsi bagabo namwe. twihaye abagore. Babye. Reka nkubwire. Ukajya kubona ukabona nkanjye nitangiye ku mupuri. Yego, umupuri mwiza. Urumva nkaba ndasimbutse kuri Mama Lucky. Uraswa inshuti yanjye. Yego. Ni Mama Lucky, naraye mpaye umugabo uyu n'uyu ku mupuri, twari turi aha n'aha. Mama Lucky, tukimara kuvaho bwa bujajwa bw'abagore. Yewe, ntabwo nagira ibanga ry'umupuri, ntabwo utahazi. Aratambutse agahita yiruka ati: "Eh, wamenya umugore wawe ibyo yakoze?" Ni ntabwo nabika ibanga ry'umupuri, ntabwo utahanze. Waba yabutanze. Mama ntabwo Waba wabikora. ndacyarigumye. Oya, ntabwo ibanga ry'umupuri naribika. Ahubwo se baba bagiye kuwutangira iki, ko ariyo yayo? Birashoboka. Birashoboka, ariko baba bagiye kuwutangira iki? Oya, nzabigaruka. Ntabwo tuzabivuga. Umva, ntibaboshye, urumva ntibaboshye. Iyo ushaka ko ngutahaza, Uranyumvira di? uzaza umbwire ibanga ry'umupuri, umbwire ko wagiye guca umugabo wawe inyuma, nzagutangaza mu gitondo saa 6 na nijoro. Mama Lucky, ntabwo Ni ukuri wabishobora. rwose, mutubabarire niba nkuganirije ibanga ryanjye nk'umubyeyi. Naguhisemo, nabonye ko uri umugumyabanga wanjye. Ibimfura nyine, ubimfura ku mpande zombi, pana kugenda hariya mbyumve, hariya mbyumve, yerere. Ubwo wa mbere imfura koko, babyeyi, twisubire. Urinze ujya gutanga umupuri ushaka iki? Ese ntituwutanga? Ufite uwawe mu nzu, ko ufite akabanda mutunga mubana mu nzu, urinze ujya gutanga? Ahubwo Ibyo ari byo ndashaka. Reka nkubwire, wimbeshya, ujya ugera hariya ukumva ngo naka na naka naka na naka. Njyewe njya byumva, ariko ibyo bintu nibyo ndashaka. Ibyo rero tugiye Urinda. kubyamagana, tugomba kubyamagana. Uzambera imfura. Akagoroba k'ababyeyi muri he? Utanga rero uzamenye uzabibwira, urumva? Njyewe Kubera ko nitubimenya harahiye. Njyewe Mama Lucky aka Leya, urumva, njyewe uzambitse ibanga ry'umupuri, saa 6 zandika icyapa, uzaribwire saa 12, saa 6 n'icyapa. Mbabarira, ugumane iryo banga rya Ibanga ry'umupuri. ntabwo ryamara n'iminota 2, turabizi. Urabona bari mu bo turi bugombe guhana. Wayibonye? Ugiye Uwo munwa gutanga. Iyo minwa yanyu mujye muyifunga, mushireho super glue niba Oya. mutashoboye guceceka. Mujye mwirinda amakosa mu gihe mudashaka ko tubashyira hanze. Ubundi mugiye gutangana imipuri, ubitse akabanda mu nzu, urirukanse ubusutu burakuriye, ugiye Ugiye gutanga kuyishaka umupuri. ahandi sha. Kubera iki ntagushyira hasi? Ariko nawe urabizi ntobo. Mbitse iryo banga, umbwire ati: "Uyu munsi noneho nahaye umugabo wanjye umupuri neza, aranezerwa," nzarimira. Ariko numbwira ngo nagiye kwa Jean Pierre usize umugabo mu nzu, nzagutangaza. Ahubwo tuboneraho no kugira abadukurikiranye inama. Buriya tujye dufata iminwa yacu. Niba wumva ko ibintu byakunaniye, byakurenze, shaka umuntu wizeye, apana kugenda ubwira buri uwo ari we wese uza ngo Leya ngo ni inshuti yanjye, ngo kubera ko ngo dukorana, ngo dufitanye ngo groupe, ngo nyine ngo namubwira amabanga yanjye. Barakubeshye. Nawe yakuvamo, n'undi wese yakuvamo, n'umugabo wawe yakuvuga, na murumuna wawe, n'iki byose bakuvuga bakagushira hanze. Jya umenya umuntu ubwira ibyawe. Cyane biragoye kuri ubu gusobanukirwa umuntu wakubikira ibanga. Mujye muceceka rero. Nabwo hari igihe uba uri kumwe Njyewe n'umuntu. Tuzajya tubavuga rero, tubashire hanze. Ngo ni mugenzi wawe wamwinjiyemo, ugashaka uhite wivamo no mu nzara hose: mbaye nk'uku, nkora ibi, ngenda uku, ndya uku, ndyama uku. Ese ubundi uba ugiye kubimubwira ngo bigenda Uri gute? kubwira oya. Uretse ubu ngubu se, mbere ntabwo ababyeyi baganiraga? Mbere nyine hari mbere. Baraganiraga kandi bakagenda bakabibika iyo mu mfuruka z'inzu zabo. Abo nyine ni kera, chérie. Ni kera. Ubu ngubu ibintu byarahindutse, abantu bose noneho yo bataragushira kuri TikTok. Muze rero twibere ibigumi. Mama Lucky, bataragushira kuri Yemwe TikTok ngo babyeyi. bavuge ibintu wakoze kuri TikTok. Yemwe babyeyi mufite amabanga mushaka kubitsa, mwebwe yananiye kwibikira, ni ukuri nimusange nzababikira. Barabashuka. Barabashuka. Akagoroba k'ababyeyi mwe. Barabashuka. Uzaze uzamenye ko izina ryawe uwo munsi tayari. Ku kagoroba k'ababyeyi tayari. Ariko niba ari ikintu nakundaga kiri umukobwa kujya kunyomozanya byatindaga kunjya mu gutwi namanukaga nambaye na kimonopole utaza no tukanarwana namanukaga kandi ngewe iyo wanzaga ngo suramo ibyo wavuze nari kugukaraba kagukaraba nge nabiganireho abantu nk'aba niko baba bameze nari kugukaraba nka ukanezezwa no kunshinga hariya ariko njye nari kugushinja ariko we simbe nahagushinja nari kugushinja ikintu cyo kugushinja nari kurira kagushinja ndi no kurira ariko njye wageraho kinira hasi ntabwo nkuzi dore nabo ariko ubu narakuze usigaye mbika abantu oya nshaka kwibariza ikibazo kimwe umutumirwa wacu cya gihe nyine tugukorera prank wiyumvishe gute nyine ubu nyine wabifashe gute nyine byakugendekeye gute sha niki si urwenya ni nabwo bwa mbere bari bampurakinze urumva ni isaha ndacyaryama ngatekereza ikintu nakora ku buryo numva ko mbishyuye narakibuze ubu ngubu tayari uzihorera naramaze kwiyakira naranatuje gusa kandi warabibitse uzatwishyura turi inshuti cyane urabizi ndagukunda urabizi ndi inshuti yawe ntabwo wigeze utekereza ko ari na prank cyangwa se uvuga ati ese cyangwa ngo ubone na kamera ko mama Lucky ntigeze nanamuvuga ubu ibi ni ibiki binguye nyine wumva uracanganyikiwe mu mutwe reka nkubwire impamvu ntigeze mbitekerezaho narakurebaga mu maso nkabona mama Lucky yabaye isiriye mama Lucky isura muzima atari iyi ko mbona ibintu yabikomeje haba harabonetse isutwa y'umugore igenda ikantiranya nawe noneho nkagomba mbabwira basi muzane uwo muntu naba narabibwiye aze anshyire twari kumukura hehe ko sha reka nkubwize ukuri ubu ngene namaze no kubitegura ukuntu uwo muntu agiye kuzamo noneho akagushinja bikakurenga oya noneho wari kuniga yewe narabuze nti biriya bintu tuza kubimuza kubinkora nta bandi bantu bahari nari gukomeye njye naravuze ariko narebaga amaso ari kundeba kandi nyine twarashakaga nyine iyo reaction wagize nyine ako kanya yego noneho nkibaza ukuntu harimo n'abo nduta si umuntu nzongera kumubwira iki noneho njyewe nishimye cyane mbonye umugabo wasohotse ndavuga ati hehe abyumve abyumve kambayeho babyeyi ni ukuri ibi bintu biravuna noneho babinkoze n'umugabo turi kumwe kuri tere mana mvamo ibihaha nkababwira ni kuki mutangira no mu gikoni ngo mukinge basi mubimbwire mu gikoni muvandi bakaba njye noneho nari ndi kujya nshaka guseka nari ndi kujya nshaka guseka urabona wa mukenyero nari mfite mu ntoki nkahita nkwipfuka mu maso njyewe nari navuga nari ninseka biraba bipfuye noneho mama Lucky nawe aranyica njyewe nanamutangiye mu gitondo yaje hano nkayamwereka ko ntanamwitayeho kwa kundi yagaza duseka urasi iyo ngeze hano nyina mama Lucky tubanza twayamubura naramwegeraga nkabona arimo arampunga naramwegeraga nkabona mutipe yabaye iki katangiye kishize icyaka atazi kakaya kaza kakanyegera nkabwa n'uburetse ndaje kugira ngo nyine aze kubisasira vuga sinura mu gitondo naje namukoreye iki byagenze gute none ndi kubona ukuntu yari ari kukwibunzaho akageza akakwegera ugahita ugenda akongera akagaruka ukagenda Yesu oya ndacyakabitse pe namuca amazi ishinze umugore yabaye ikiri kunshibura mu bantu mama Lucky ni seriye cyane naramutinya uzi kubona uri mu rugo umugabo wahari bakagusohora ngo vayo usubire mu byo wavuze ese uwo mugabo mubana we azagufata ute azavuga ni mugore kitubana yego uritwa iki icya mbere usebeje umugabo wawe icya kabiri urisebeje icya gatatu nta muntu n'umwe. Wakugira inshuti ntawe, nta icyo ibyo byo byibagiwe. Na wa wundi muturanyi ntiyaza ngo anagusaba umunyu, aravuga ati uyu nguyu arajya kumvuga. Kimwe nuko n'umugabo ashobora gutekereza ni kumbe umugore nkunze nuko ameze, uzi ko n'imibera mu buriri byose biri hanze. Yego, umugabo nyine ahita agufata nk'umwasama, agufata nk'umwasama. Ni ukuri twisubire, mureke tureke kuba abasama imbere z'abagabo bacu. Oya, ntabwo bikwiye. Bamubera rugo, ba mutima w'urugo, kuba basama mu rugo, mu ngo zacu, no ntabwo bigezweho. Mureke twitwararike, ntabwo bigezweho. Hari imishinga myinshi twatekereza tugakora twicaye cyane rwose. Utiriwe ushinga umuntu kandi turamushinganye mu kandi kanya ugende hariya hirya ati byaturutsa twavuze ibi, waretse tukitekerereza uburyo dushoye 5000 twabibyaza ibindi 5. Si nk'ibyo byose se? Yego, ubwo bwenge se barabufite? Oya rwose. Uyu munsi twavuze ku njajwe, twavuze ku njajwe. Ubutaha ni amva bagabo namwe ndabahagurukiye, mutwite abagabo mwigize abagore. Icyo musigaje ko ari ukuzambara amakariso mukambara n'amajipo. Ubutaha jajwa z'abagabo turaje namwe ubutaha. Erega si abagore gusa n'ukuri, hari n'abagabo babaye akiteka wenda ubwo yagukunze aragira mugirane ibindi biganiro, urumva akifata kumva ko kugira uri buze kumwumva nuko se by'umugore we. Mana we narijya gushyuhaguzwa, ariko iri banga ari buze gusebya umugore kuri wanjye ntiyoga ntigafura. Babarira, ceceka ubutaha, babarira ubutaha muzambaze icyo kiganiro cy'aba bagabo, babarira ubutaha ninjye namwe kuri icyo kiganiro tuzasasa inzobe. Nshaka bisa bagabo murirenge ko tumena amabanga yanyu. Bazatunigira mu muhanda noneho baramagaritse ndarira kandi ndi umugore. Nibaze wowe mugabo umva turaje amabanga yanyu yose. Yewe mugabo wiyumvishe we, yewe utakoma. Ubutaha ababyenza bavuganira namwe. Rero murakoze cyane kudukurikirana, ibiganiro byacu nakagaruka. Yego, turabakunda cyane cyane pe cyane. Niyo mpamvu tuba twiyemeje gufata uyu mwanya, si uko tuba twabuze ibindi dukora mu rugo, imirimo isanzwe ya buri munsi, ariko tuba twagize ngo byibuze dufate n'iminota runaka tuganire n'abavandimwe n'inshuti n'abafana n'ibiki byose, kugira ngo nyine tujye tugirana inama, dufatanye. Rega ibintu birakomeye muri iyi minsi. Ya mutumirwa wacu rero nawe nadusezera. Murakoze bafana beza, turabakunda, muradukurikira, ibikorwa byanyu biratugaragarira, kandi mukomeze mudukurikirane. Ariko none dufite filime Mana yanjye, ako kantu twe tukibagiye. Muntu uzi kuri mu Rwanda, muntu uzi kuri hanze y'u Rwanda, ukaba wumva ikinyarwanda, umva ndazigukumbuje. Jya kuri Maneri Entertainment, ibyiza byose urabihasanga pe. Bye. Amahoro y'Imana abane namwe, turabakunda, tuzongere dusubire. Bye.